Njyewe umuntu ubuntu wagukoreye ibyaha byinshi, warancunguye, utanga incungu, ndetse uyu munsi ubuzima bwanjye urabushinganisha, utanga ingwate y'Umwuka Wera kugira ngo urugendo nzarurangize amahoro. Maze urambwira ngo ntuzansiga njyenyine, uzabana nanjye kugera ku mpera y'isi. Uwiteka we, naguha iki? Nakwitura iki? Nagushimane, Mwami w'abami? Nagushimane, Data? Nguhaye icyubahiro muri iki gitondo. Umutima wanjye uragushima. Ntabwo mbyukijwe n'amaganya, mbyukijwe no kugushima. Ntabwo nzindutse kuko ndushye, mbyukijwe n'uko wanduhuye. Ntabwo nzanywe n'uburushyi bw'iyi si, nzanywe n'uko wabuntuye. Uwiteka Mana Nyiringabo, nzanywe n'uko wambabariye bya byaha byinshi. Mfite impamvu nyinshi zatuma ntaramira aho uri, mfite impamvu nyinshi zatuma nzindukira aho uri, mfite impamvu ibihumbi z'uko wambabariye bya byaha byinshi, z'uko wangize uwawe. Urakoze kumvuganira, Kristo. Urakoze kubw'imbabazi zawe zitarondoreka. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo zihora ziba nshya buri gitondo. Ubuntu bwawe n'imbabazi zawe ngo biba renouvelé buri gitondo, biba bishya, bikongera bikisuka ku buzima bw'ababikeneye, bikongera bikisuka ku buzima bw'ababyinjiyemo, bikongera bikisuka ku buzima bw'abegereye intebe yawe. Urakoze, Mwami w'abami. Uko niko tuje dufite ikiruhuko cyo mu mutima. Uko niko tuje tudaciriweho iteka. Uko niko tuje twarababariwe. Uko niko tuje nk'abana bawe, tuje nk'abagiriwe imbabazi, tuje nk'abababariwe bya byaha byinshi. Uyu munsi tukitwa abera, tukitwa abakiranutsi kubw'imbabazi zawe, tukemerwa imbere y'intebe y'Imana yera, Imana yera, Imana yera. Nanjye nkahinguka nkemerwa, nanjye nkemerwa, gusenga kwanjye kukumvikana, amashimwe yanjye akumvikana, indirimbo zanjye zikakirwa, igitambo cyanjye cya mu gitondo kikakunezeza. Uko niko ninjizwa hera kubw'amaraso wamennye, Yesu, kubwo kwemerwa nawe. Uko niko nanjye nemewe mu gitaramo cy'abana b'Imana. Yo ngo babahamya benshi, cya gicu cy'abahamya benshi, abana b'Imana, abacunguwe n'amaraso. Uko niko twemewe, Mwami w'abami, kubw'imbabazi zawe zitarondoreka. Mbega umuntu yaguha iki, Uwiteka we? Umuntu yagutura iki, Data we? Umuntu yaguha iki, ko nta kintu na kimwe dufite tudakesha wowe, Mwami w'abami? Ongorera imitima yacu, ongorera imitima, Mwami, y'ababibuze, ongorera imitima y'ababitakaje. Ubibutse uko bakunzwe, ubibutse ko bababariwe, ubibutse ko ari ab'agaciro, ubibutse ko amaso yawe atabavaho, ubibutse ko utajya ubareka, ubibutse ko batari bonyine. Ubibutse, Mwami w'abami. Ineza yawe ni nyinshi ku buzima bwacu, imbabazi zawe ni nyinshi, ubuntu bwawe ni bwinshi. Twazindutse kubw'ibyo wakoze, kubw'ibyo ugikora, kubw'ibyo ukomeje gukora, kuko imirimo yawe, imbaraga zawe, ubuntu bwawe ntibyabasha gukwirwa mu bwenge bwacu. Uduha, Mwami, ibyo dusaba, ukaduha ibirenze ibyo dusaba, ukaduha ibyo twatekereje, ukaduha ibirenze ibyo twatekereje. Ineza yawe ni nyinshi ku buzima bwacu. Tugarutse, Mwami, kwifatanya n'ibihumbi n'ibihumbagiza by'abamarayika, tugarutse kwifatanya n'abera hirya no hino mu isi barimo bakubwira ngo wakoze kongera kutubyutsa, wakoze kutwongera iminsi yo kubaho, kugira ngo tubereho kuguhesha icyubahiro, kugira ngo tubereho kukuramya, kugira ngo tubereho gukora ubushake bwawe, kugira ngo tubereho kukunezeza, kugira ngo tubereho kugutsaramira, kugira ngo tubereho kukubwira ngo uri uwera. Isi nihuga, twebwe turaba duhugutse. Isi nigira ibiyihujije byinshi n'ibiyirangaje, turakubwira ngo twebwe tugufitiye umwanya, kuko, Mwami, nta kintu na kimwe turi cyo, nta n'icyo dutunze tutahawe nawe. Dufite umwanya wo kukuramya, dufite umwanya wo gutaramira imbere yawe, dufite umwanya wo kuzindukira aho uri, dufite umwanya, Mwami, kuko byose tubikesha wowe. Akira amashimwe, Mwami w'abami, azamuka mu ndiba y'imitima yacu, maze akunezeze, maze aguhumurire neza, maze bikunezeze, Mwami. Iki gitaramo cyacu cya mu gitondo, iki gitambo cyacu cya mu gitondo kiguhumurire neza, Uwiteka Mana Nyiringabo. Urakoze ko ari wowe utubyutsa. Mbega imigambi ya Satani uburizamo, mbega ibikorwa by'umububurizamo, mbega ko ari wowe utugize, mbega ko ari wowe uduhagaritse, mbega ko ari wowe uduha kuvuga, mbega ko ari wowe uduha kubyuka, mbega ko ari wowe uduha guhumeka, mbega ko ari wowe utugarura aho uri, ko ari wowe uduha imbaraga zo kuza aho uri. Uraduhamagara ngo nidusenge, uraduhamagara ngo nitukwegere, ukaduha n'imbaraga. imbaraga zo kukwegera. Ariko umuntu yakuvaho akajya hehe? Kuri isoko y'ibyiza byose twabonye tukiri hano mu isi, kuri isoko y'ubugingo twamaze kuragwa tukiri ino. Uwiteka we, twaguha iki? Mwami waba, twaguha iki? Ni wowe wegura umunyantege nkeya ukamuhindura umunyembaraga. Ni wowe usanga umunyabyaha ntumucireho iteka, ahubwo ukamubabarira. Ese twaguha iki, Mwami waba? Twaguha iki? Twaguha iki, Mwami waba? Ni wowe udutumira ukatubwira ngo nimuze mu nama zanjye, ngo hanyuma ibyaha byanyu nubwo byaba bitukura tuku, ngo ndabyeza bise nk'umweru, ngo bimere nka sheregi. Ni wowe udutumira mu nama zawe, ukadutumira tudashyitse, ukadutumira tudakwiriye, ukaduha imbaraga zo kuhahagarara, ukaduha imbaraga zo kuhaba. Uwiteka we, utubereye mwiza gusa, utubereye mwiza gusa, utubereye byose. Uri imbaraga zituganisha aho uri umunezero w'uru rugendo rw'agakiza. Ni wowe udushyiramo uburyohe bigakunda, tukagenda tukigira imbere, imyaka nyuma y'indi myaka bigakunda. Ni wowe udushoboza, ni wowe udufata amaboko. Nta kintu na kimwe wigeze uduhamagarira kubamo twenyine. Ibyo uduhamagariramo byose dusanga wabidutanzemo. Ibyo uduhamagariramo byose ubigendanamo natwe. Ibyo uduhamagariramo byose wamaze kubitegura. Utubereye umubyeyi mwiza, utubereye inshuti nziza, utubereye byose. Turagushima, Mwami w'abami, turagushima, Mwami w'abami. Ni wowe butsinzi bwacu, ni wowe imbaraga zacu, ni wowe dutsindishiriza, ni wowe dufite, ni wowe dufite. Kuko witwa Imana yanjye, ibyo birampagije. Kuko witwa Imana yanjye, umutima wanjye uranyuzwe. Kuko witwa Imana yanjye, ubuzima bwanjye burashinganye. Kuko witwa Imana yanjye, nta bya none, nta bizaza, nta byashize, nta na bimwe byantandukanya n'urukundo rwawe. Kuko witwa Imana yanjye, nta bya none, nta bizaza, nta biteye ubwoba. Kuko witwa Imana yanjye, kuko uri mu ruhande rwanjye, nta mwijima w'icuraburindi, nta gikombe giteye ubwoba, nta musozi muremure, nta na kimwe cyantera ubwoba. Kuko witwa Imana yanjye, urampagije, Mwami w'aba. Kuko witwa Imana yanjye, byose tubitambukanamo, byose tubitambukanamo twemye, byose tubitambukanamo twemye. Ndetse waduhaye isezerano ngo tuzarinda imvi zacu ziba uruyenzi ukiduhetse. Iyo tugeze ahakomeye uraduheka, twakebuka inyuma tukibaza ngo twahatambutse gute. Uri Imana yacu, utubereye byose, ntujye udusiga, Mwami w'aba. Nezererwa kubaho kwacu imbere yawe, maze utwemerere, mukunzi mwiza. Imitsonyi yo mu ijuru yegura abacitse intege, ibitsonyaga byo mu ijuru byegura abihebye kugendererwa. Imvura yo mu ijuru imanuke mu mago yacu, imvura yo mu ijuru imanuke mu miryango yacu, imvura yo mu ijuru imanuke ku bacogoye, imvura yo mu ijuru imanuke ku bacitse intege, imvura yo mu ijuru ireme amashimwe mu muryango we, imvura yo mu ijuru ireme itangiriro rishya aho byari birangiye bisa nk'ibishize rwose. Imvura yo mu ijuru, Mwami w'aba, ijuru rimukingukire maze akubone, maze akumve, nyaguhora ku ngoma. Nta muntu waje aho uri ngo asubire yamara amasa. Nta muntu wagannye aho uri ngo asubire yadahinduwe nawe. Nta muntu wagannye aho uri azarira ngo asubireyo utamuhaye ibitwenge. Nta muntu wagannye aho uri n'umubabaro ngo ureke kumuguranira umwuzuza umunezero mwinshi. Nta muntu wagannye aho uri arwaye ngo abure gusubirayo yakize. Nta muntu wagannye aho uri ashobewe ngo abure kubona umucyo w'ubuzima. Nta muntu n'umwe waje aho uri ngo asubireyo nk'uko yari asanzwe. Twaje turi abanyantege nkeya, utwambika imbaraga. Twaje dukabakaba tutazi iby'urugendo, utwigisha kurugendamo. Twaje dushobewe, dukiriweho iteka, twifuza gupfa, utwuzuzamo ibyiringiro by'ubuzima, uduha impamvu yo kubaho. Uravuga ngo mubereyeho njyewe, muri mu migambi yanjye, muzakora ibyo nshaka, muzasohoza ibyo gukiranuka. Ayiwe, wafunguye bya bitabo byanditseho iminsi yacu hatarabaho n'umwe, uduha guhagarara mu byo watuvuzeho, uduhe guhagarara mu byo waturemeye. Uwiteka we, mbega kudaca intege wari uzicitse, mbega kudasubiza inyuma uwaje atazi uko bigenda, umwakirana imbabazi nyinshi, amaboko yawe akamugota, ukamubwira ngo humura mwana wanjye, nkubereye Imana, nkubereye so. Ukamubwira ngo na cya gihe utanzi nari mpari, ukamubwira ngo na cya gihe utanzi nari kumwe nawe, ukamubwira ngo no muri bya byaha byinshi nakurindiyeyo. Ayiwe, imbabazi zawe ntizirondoreka. Mbega ibyari kuduhitsana, mbega ibyari kuduhindura abajura, mbega. Mbega ibyari kutugira abamaraya, mbega ibyari kutugira ibirara byo ku muhanda ko byari byinshi, ariko urukundo rwawe rwadusanzeyo, rwadusanzeyo. Mbega ibyari gutuma turorongotana, tukabaho nk'abatazi Imana, tukabaho nk'abatagira Imana. Mbega uburyo twamaze imyaka tugukerensa, ariko imbabazi zawe zikatuzaho, ubuntu bwawe bukatuzenguruka. Naguha iki, mukunzi mwiza? Nagutura iki? Nguhaye ubuzima bwanjye, nguhaye imyaka zigaje ku isi kugira ngo ungenze uko ushaka, unkoreshe uko ushaka. Ibyo wari waragambiriye byose mu minsi nzaba mfite ku isi, byose mbikore nk'uko bikwiriye, maze nindangiza urugendo nzavuge ngo narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera, ngo hasigaye mbikiwe ikamba ry'ubugingo. Uwiteka we, uzaduhe kurangiza urwo rugendo uko nguko, kuko imbabazi zawe zatubanye nyinshi, zitubana nyinshi tutakuzi, zitubana nyinshi tutakwitayeho, zitubana nyinshi tutagusenga, zitubana nyinshi tutakuramya, zitubana nyinshi tutagupfakamera. Nta nkaswe uyu munsi twigijwe ahera hawe, nta nkaswe uyu munsi twazanywe mu mbabazi zawe, nta nkaswe uyu munsi tubasha kwicara imbere yawe, nta nkaswe uyu munsi tubasha kuvugira imbere yawe. Ese ubu nibwo watureka? Uri umugizi wa neza utareka abo wahamagaye, ngo wowe watangiye umurimo mwiza muri twebwe uzawusohoza rwose ku munsi w'Umwami wacu Yesu Kirisito. Nguhaye icyubahiro muri iki gitondo, Mwami. Urakoze, mukunzi mwiza, urakoze, Mwami w'abami, urakoze, mukunzi mwiza. Muri iki gitondo cy'amashimwe tuzamuye ubuzima bwa bene wacu, tuzamuye ubuzima bw'abacu, tuzamuye ubuzima bw'abo tuzi n'abo tutazi barimo baguhamagara kuko batakureba. Ndaguhamagara mu buzima bw'abagore batarimo kukubona, ndaguhamagara mu buzima bw'abagabo batarimo kukumva, batarimo kukubona mu mago yabo, batarimo kukubona mu buzima bwabo, batarimo kukubona mu mibiri yabo, kuko ibyago n'amakuba bibarushije imbaraga. Ndaguhamagara mu buzima bw'abarwayi kuko umubiri ubababaje, kugira ngo ubegure ku bisasiro, ubegure ku bitanda byabo, ubasohore mu bavuriro, basohokane amashimwe nyaguhara ku ngoma. Ndaguhamagara mu buzima bw'abacu bacitse intege, barimo bisabira gupfa. Ndaguhamagara, Mwami w'abami, wowe wanyeguye, wowe weguye abera benshi kugira ngo nabo ubegure. Ndasenze, Mwami w'abami, kugira ngo imbabazi zawe twumva zitemba mu bugingo bwacu zitembe no mu bwabo. Turasengera, Uwiteka Mana Nyiringabo, abantu bafite ibintu byinshi barimo basuka imbere yawe, batazi uko babivuga, birashoberanye ku buryo ibyiringiro bibashizemo. Ndaguhamagara, Mwami, ngo muri iki gitondo cy'ishimwe, muri iki gitondo cy'impundu, muri iki gitondo twibuke ineza watugiriye. Ndakwinginze, Mwami w'abami, ngo iyo neza yawe yicishe iwabo, yicishe iwe, yicishe imbere ye, yicishe mu rugo rwe, yicishe mu buzima bwe, yicishe mu bucuruzi bwe, yicishe mu rubyaro rwe, yicishe mu rushako rwe. Ineza yawe, Mwami w'abami, akubone. Uwiteka Mana Nyiringabo, akubone, Mwami, nawe maze nawe azahagarare mu nteko y'abera dufatanye kukuramya, azahagarare mu nteko y'abera dufatanye kugushima. Renganura, Mwami, urimo kurengana, urenganwa mu buryo bwo mu mwuka, uwo batanze akaba adafite imbaraga ziyegura, murenganure muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Reka umuriro wawe, reka umuriro wawe umanuke gucagagura ingoyi zose bamubohesheje mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, maze akurweyo, maze abohorwe. Narakubonye ubohoro wa musore wari umeze nk'umusazi, ntiyari azi gusenga, ntiyari azi kwinginga, ntiyari azi nawe, ariko imbabazi zawe zamugezeho. Niko turimo dusenga, Mwami, kuri iki gicaniro, kugira ngo abantu barenganyijwe bose mu isi yo mu mwuka, bahinduwe abasazi, batanzweho ibitambo, baracanganyikishijwe mu mutwe, banyazwe ubwenge, banyazwe ubutunzi, banyazwe amagara mazima, ntibazi n'uko basenga. Turasenze ngo uyu mwanya kuri iki gicaniro hamanike umuriro wawe ucagagura izo ngoyi zose mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, maze ubegure. Turasengera abarengana mu mubiri, abarenganijwe n'abo bashakanye, abarenganijwe n'imiryango, abarenganijwe n'abo babyaye, abarenganijwe n'abababyaye, abarenganijwe n'ababayoboye, abarenganye mu buryo butandukanye. Uwiteka Mana Nyiringabo, turasenze ngo mu mbabazi zawe nyinshi urenganure, wumve ijwi ririmo riri gutakira aho twebwe tutabasha kumva, wumve ijwi ririmo rigutakira, ririmo rigutakira, Mwami, yaba ari mu nzu ye, yaba ari muri gereza, kuko utabasha kumenya ukuri kw'abantu. Isi iyo yatanze preuve, isi iyo yatanze proof, abantu bagira ngo ni ukuri, ariko niwo umenya ukuri ko mu mutima. Ndasengera umuntu wese urimo kuzamurira ijwi, urimo gutakira arengana, ndasenze kugira ngo umurenganure mu mbabazi zawe nyinshi, maze umukureyo, maze umukize, maze umuvuganire, Mwami w'abami, kubw'imbabazi zawe, kubw'ubuntu bwawe bwinshi. Abarenganijwe mu kazi bakagakurwamo, abarenganijwe bakamburwa ibyabo, Uwiteka Mana Nyiringabo, ubarenganure kubw'imbabazi zawe. Uwiteka we. Uwiteka we, amajwi y'umwanzi yahagurukiye kwanduza amazina yabo, reka Uwiteka Mana Nyiringabo ubarenganure, ubavuganire. Uri Imana ishobora byose. Urakoze, Mwami w'abami. Naguha iki? Nakwitura iki? Kuri Imana itangaje, uri Imana itangaje, uri Imana ivuga ibintu bikaba, uri Imana ishyira mu bikorwa, uri Imana yabyutsa dosiye zimaze imyaka ukazishyira mu buryo, ukazimurikira n'umucyo wawe, umuntu agasigara atangara yibaza ngo byagenze gute. Uri umwavoka, uri lawyer urenze abandi, uri umuvugizi urenze abandi. Vuganira Mwami ijwi ririmo rigutakira, muvuganire Uwiteka Mana Nyiringabo, umurenganure, umurenganure Mwami w'abami, maze umubere Imana, wongere urenganure n'abatari bakwiriye kurenganurwa kuko bakoze ibyaha. Ariko twese twakoze ibyaha, ntitwashyikira ubwiza bwawe, ariko imbabazi zawe zijya zitugeraho ukaduha itangiriro rishya. Ndimo ndasengera umuntu urimo wicuza ubuzima bwe, aricuza ubuzima arimo kubw'ingaruka z'ibyaha yakoze, ariko uri Imana y'amahirwe ya kenshi. Ndasenze Mwami ngo nubwo adakwiriye, nubwo ataboneye, nubwo ibyo arimo yabyiteje, imbabazi zawe nyinshi za zindi zatugezeho nawe zimugereho, Mwami w'abami. Uyu munsi yaba arwaye indwara akavuga ngo nijye wazikururiye, ibyo ntibigabanya imbabazi zawe, ibyo ntibigabanya imbabazi zawe. Imbabazi zawe zimubeho, imbabazi zawe zimukize. Yaba ari mu buzima bugoye akavuga ngo nuko narangaye, nuko nashatse nabi, nuko ntumvise inama z'abantu, ariko nasanze uri Imana y'amahirwe ya kenshi. Umanukire kumuvugira, umanukire kumutabara, umanukire kumukiza. Ntabwo ujya ukangwa n'ibyaha byinshi, nta nubwo ujya ukangwa n'imyaka twamaze tuyobagurika, nta nubwo ujya ukangwa n'imyaka yo kukwihakana, nta nubwo ugirira abantu kuko bavutse bakiranuka, nta nubwo utabara abantu kuko batabaye mu ngeso mbi. Abanyangeso mbi nabo ujya ubatabara, abavutse ntibiyanduze nabo ujya ubatabara. Imbabazi zawe ni nyinshi, zirenze uko twazivuga, zirenze uko twazimenya. Ndasenze Mwami ngo ugirire neza abo bumva atari abo kugirirwa neza. Hari igihe umuntu yitegereza imyaka yo kuyobagurika, akitegereza amahirwe yapfushije ubusa, akananirwa kwibabarira. Ndasenze ngo imbabazi zawe zimanuke mu mutima we uyu munsi, azakire, yiyumve nk'umwana w'Imana, yiyumve nk'ushyitse, yiyumve nk'ukwiriye. Erega natwe abahindutse abashyitse ntabwo ari imirimo, si ivugabutumwa, ni amaraso yawe Yesu yaduhinduye abashyitse. Twese twari twaracumuye, twese ntitwashyigikiriye ubwiza bwawe, nta n'imirimo yari kubudushyikiriza, nta n'ikinyabupfura no kuvuga twitonze. N'amaraso yawe niyo yaduhinduye abemewe, niyo yaduhinduye abashyitse. Warakoze Uwiteka Mana Nyiringabo. Naguha iki? Nakwitura iki? Ndavuga ineza yawe, ndavuga ubuntu bwawe, ndavuga gukomera kwawe, ndavuga imbabazi zawe zitarondoreka, zirenze uko tuzivuga, zirenze uko tuzizi, zirenze uko twazize mu madini. Imbabazi zawe, imbabazi zawe zabwiye igisambo ku musaraba ngo uyu mwanya turabana muri paradiso. Igisambo kitagize n'umwanya wo gusubira kwishyura ibyabo cyibye, igisambo kitagize umwanya wo gusubira gusaba imbabazi abo cyiciye, ariko uramubwira ngo uyu mwanya turabana muri paradizo kuko unyizeye. Imbabazi zawe ni uko ziri, imbabazi zawe ni uko zingana. Turasenze ngo zisuke kuri bene wacu batari bakizwa, zisuke kuri bene wacu Mwami batakuzi, zisuke kuri bene wacu basigaye bumva atari abo kubabarirwa kuko bagukoreye ibyaha kandi bitirirwa izina ryawe. Izo mbabazi zawe Mwami wongere bazumve mu mitima yabo. Urakoze Uwiteka Mana Nyiringabo. Mutima wanjye uragushima, mutima wanjye uraguhimbaza. Twagize umugisha wo kuba mu babasha kuguhimbaza, twagize umugisha yuko ijwi ryacu ryumvikana mu gitaramo cyo mu ijuru, twagize umugisha wo gutumirwa n'Imana umuremyi w'ijuru n'isi, se w'Umwami wacu Yesu Kirisito, Data bwite, tutari ibibyarwa. Twagize umugisha wo gutumirwa mu nteko yo mu ijuru. Wakira amashimwe, wakira indirimbo, wakira igitambo cya mu gitondo, wakire kubaho kwacu hano hantu, wakire kubaho kwacu Mwami uko tugushaka mu buryo bwose, maze biguhumurire neza, maze bikunezeze Mwami w'abami. Ntabwo dufite ikindi twaguha, ariko imitima yacu iragushima, imitima yacu iragushimira ibyo ukora, iragushimira imigambi yawe, iragushimira ibyo twamaze kumenya, iragushimira ibyo tutaramenya. Icyo tuzi ni uko uri uwizerwa, uri umugizi wa neza. Urakoze Mwami w'abami, urakoze Papa. Reka dufatanye gusoma Zaburi ya 23, nubwo akenshi tuyizi mu mutwe, ariko ndagira ngo wongere wumve aya magambo, twongere dushime Imana. Iravuga Zaburi ya 23 muri Bibiliya yera, turaza gusoma no muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Haravuga kuva ku murongo wa mbere ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo Uhoraho ni umushumba wanjye ntabwo nzagira icyo nkena. Ntabwo turimo dusenga kuko tutamwizeye, ahubwo turasenga kuko tumwizeye. Ntacyo tuzakena, ntituzagira icyo tubura. Ndagira ngo nusenga ujye usenga umutima wawe ufite iryo banga. Uwiteka ni umwungeri wanjye, Uwiteka aranshinzwe, ni umushumba wanjye, ntacyo nzamuburana. Iyo umuntu asenga atyo, asengera mu kiruhuko, ntabwo asengera mu kubunza umutima, ntabwo asengera mu gushoberwa, ntabwo twazindutse kuko dushobewe, tuzindutse kuko Uwiteka ari umwungeri wacu. Haleluya. Umurongo wa kabiri ukavuga ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Bibiliya ijambo ry'Imana ikavuga ngo ampa kuruhukira mu rwuri rutoshye, akanyuhira amazi y'urubogobogo, akanyuhira amazi meza, ampa kuruhukira mu rwuri rutoshye. Ntabwo data yifuza ko gusenga byakubera umusaraba, no kwibuka amakuba yawe, no kwibuka ibyago byawe, no kwibuka ibitarasubizwa. Uwiteka arakuhira ku mazi meza y'urubogobogo, arakugaburira, niwe ukugize, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Niwe ungaruramwo intege, nindahemuka, anyuza mu nzira nziza. Ntabwo uzayoba, humura ntuzayoba, humura ntuzananirwa, humura ntuzabivamo. Niwe ungaruramwo intege. Uwo dusenga ntabwo abyuka avuga ngo wa munyantege nkeya we, dore birakunaniye, dore wavuze kwirizanya n'abandi wowe ubivuyemo, dore wavuze kuzinduka birakunaniye. Oya, abyuka twongeramo intege. Haleluya. Tubyuka nako kuko we ntaryama, tubyuka twongeramo intege. Niwe ungaruramo intege, kandi nindahemuka, kandi anyuza mu nzira nziza, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Ibyo bimbwira neza ko ntazananirwa, kuko iyo nenda kunanirwa asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka, byose abikorera ku bw'izina rye. Umurongo wa kane, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe, ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Hakavuga muri Bibiliya ijambo ry'Imana ngo nubwo nanyura mu gikombe gicuza umwijima, ndimo ndakubwira ngo humura. Dushobora kuba turimo dusengana, wandeba ukavuga uti we yageze ahabona umucyo uri mu buzima bwe, wakwikebuka ugasanga harimo umwijima, ariko ndimo ndakubwira ngo nubwo wanyura mu gikombe gicuza umwijima, nta kintu kikwiriye kugutera ubwoba, kuko Uhoraho uba uri kumwe nanjye, uranyobora ukanandengera, ibyo nibyo bimpumuriza. Haleluya. Igikombe cy'umwijima cyagutera ubwoba, ariko uri muri wowe n'uwo mugendana we ntabwo cyamutera ubwoba. Nubwo nanyura mu gikombe gishuza umwijima, nta kintu cyantera ubwoba, kuko wowe Uhoraho uba uri kumwe nanjye, uranyobora ukanandengera, ibyo nibyo bimpumuriza. Ndifuza ko iyi zaburi yakwiyandika mu mutima wawe, kugira ngo usengere mu ruhande rutarimo ubwoba, usengere mu ruhande rutarimo gusuhuza umutima, usengere mu ruhande rutari urw'abashobewe, kuko Uwiteka tubereye maso. Haleluya. Nubwo twanyura mu gikombe gicuza umwijima, nta kintu gikwiriye kudutera ubwoba, kuko wowe Uhoraho uba uri kumwe natwe, ukatuyobora ukanaturengera, ibyo nibyo biduhumuriza. Hari igihe umuntu akebuka ku ruhande, agashaka umuntu wamurengera, agashaka umuntu wamuvuganira, agashaka umuntu wamwunganira, agashaka umuntu wamwongerera ku bushobozi bwe bukeya, agashaka umuntu wamuhagararira ahantu runaka, akumva aramubuze. Hari igihe umuntu ashakisha umuntu yabwira, akumva abuze umuntu wo kwizerwa yabwira, ariko Uwiteka arahari kugira ngo akurengere. Haleluya. Gatanu, akunda kurusha ahandi, untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Ntabwo data ategereza ko ngo bagabanuka, ko baba bakeya, ko babura amaboko. Oya, adutunganyiriza ameza, tukagubwa neza, tugasubizwa amasengesho yacu, tugatabarwa, kandi biturwanya bigihari. Haleluya. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsiza amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara, kiruzuye. Mu yandi magambo, Bibiliya ijambo ry'Imana ikavuga ngo untegurire ibyo kurya byiza, abanzi banjye bakabura uko bangenza. Haleluya. Ariko iyi Mana we, untegurira ibyo kurya byiza, abanzi banjye bakabura uko bangenza, unyakira iwawe nk'umushyitsi w'imena, ukanzimandira ukandabagiza. Ayiwe. Haleluya. Hari igihe ugira ubuzima busuzuguritse, ahantu hose bakakuburira umwanya, aho ugeze hose bakakwicaza mu bikari, aho ugeze hose nyine ukaba utari umuntu uri very important. Ariko Data, cyangwa bakaguhamagara mu mirimo usigarana abana, iyo abo bantu b'abakire bagiye gutembera muri Amerika no muri vacances, bakakwibuka mu mirimo y'iyo ngiyo. Ariko Data ngo akwakiriwe nk'umushyitsi w'imena, ngo untegurire ibyo kurya byiza, abanzi banjye bakabura uko bangenza. Unyakira iwawe nk'umushyitsi w'imena, ukanzimanira, ukandabagiza. Haleluya. Hari igihe ubuzima bukwambura ijambo, hari n'igihe ugira ijambo mu kazi ariko mu rugo iwawe ukaribura. Umugabo wawe yajya gusiga ibitunga urugo akabisigira abakozi. Umugore wawe yaba akora kurusha amafaranga akagufata uri umugabo, akagufata nk'aho uri umuzamu, ukabura icyubahiro aho wacyifuzaga kurutaho, ukabura ijambo mu bavandimwe. Ariko Data akwakiriwe nk'umushyitsi w'imena, akakudabagiza, akakunezeza. Iyo niyo Mana dusenga, iyo niyo Mana dushaka, iyo niyo Mana twakurikiye. Ndifuza ko umutima wawe wakira amahoro menshi no kunyurwa, ugasengera mu gihande cy'abanyuzwe, ugasengera mu gihande cy'atabatabunze umutima, ugasengera mu gihande cy'abazi neza ko bizacamo. Uko niko umuntu asengera mu kiruhuko, uko niko umuntu yiyiriza atari uko ashobewe, kuko ahubwo yumva afite inzara n'inyota byo kongera kwiherana n'Imana. Uko niko umuntu azinduka. Niba turubundi hari igihe n'amasengesho n'abingizi n'amasaha yo gusenga, cyane cyane amasaha abandi bari mu kazi, hari igihe abantu bayituranya n'amasaha y'indushyi, n'amasaha y'imburamumaro, y'amasaha y'abatari abakozi. Ntabwo dusenga kuko turi indushyi, ntabwo dusenga kuko turi imburamumaro, turasenga kuko twahawe umugisha wo gutumirwa mu maso ye, wo gutumirwa mu meza ye, ku meza ye. Ndifuza ko wasengera muri urwo ruhande. Ntabwo uri imburamumaro, ntabwo uri imburamukoro, ntabwo uri indushyi, kuko ufite Imana iri mu ruhande rwawe. Ntabwo uzindurwa n'uko ushobewe, urazindurwa n'uko uhawe amahirwe y'uko yagutumiye mu bikari bye, y'uko yagutumiwe ku meza ye. Usengere mu gihande cy'abaruhutse, wiyirize uri mu gihande cy'abaruhutse, ushaka Imana uri mu gihande cyiteguye gusubizwa no gutabarwa. Haleluya. Ngo ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Haleluya. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyomaho iminsi yose nkiriho. Uzakebuka ubuzima bwawe Hortense, nawe ushyiramo izina ryawe, tuzakebuka ubuzima bwawe dusange kugirirwa neza n'imbabazi bikometseho, nibyo bigaragara ku buzima bwawe iminsi yose ukiriho. Hanyuma nawe nanjye tugahiga tukavuga ngo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose, ntituzava aho uri Mwami. Bibiliya ijambo ry'Imana ikavuga ngo koko ineza yawe n'imbabazi zawe bizambaho igihe cyose nkiriho, nanjye nzajya ngusengera mu ngoro yawe, nzahagusengera igihe cyose nzaba nkiriho. Mwami, ntituzava aho uri, ntabwo tuzava aho uri. Isi ihora ishaka kutuguranira. Iyo ubukene butagushoboye, umwanzi aravuga ngo nakira tuzarebe ko atazavayo. Iyo ikibazo kitakuvanyeyo, umwanzi aravuga ngo reka natabarwa tuzarebe ko atazaburira Imana umwanya. Ntabwo tuzava aho iri, tumuramiriza mu nzu ye, tuzamuramiriza mu ngoro ye iminsi yose dusigaje kubaho ku isi, kuko nawe yatwometseho ineza, atwomekaho imbabazi, atwomekaho kugirirwa neza iminsi yose tukiriho. Reka wongere umushime, wongere umubwire ibyuzuye umutima wawe, ariko bimubwirire mu ruhande rw'abatsinzi, kuko akwakira nk'umushyitsi w'imena. Iyo userutse hari ibintu biceceka, Data akavuga ngo reka numve icyo umwana wanjye avuga. Abaye iki? Ni iki kimubabaje? Ni iki kimutakisha? Ni iki kimukomye mu nkokora? Ni iki gishaka kumubuza gukomeza urugendo? Turaba agaciro mu maso y'Imana. Icyampa umutima wawe ukabisingira, Bitari amagambo yawe utanze agarukira mu matwi, ahubwo bikakubera ihishurirwa. Ubuzima bwawe bwakwema ubutacyongera guhetama. Nicyo cyemesha ubuzima bwanjye, kuko namenye ko ndi uw'agaciro mu maso y'Imana. Nasanze Imana inkunda birenze uko umuntu wese wo ku isi yigeze kunkunda. Nasanze Imana inkunda birenze uko nikunda. Nasanze amaso yayo atamvaho. Data, turagushima, turagushima kuko turi abanyamugisha. Turagushima kuko twaboneye ikiruhuko iwawe. Turagushima kuko twababariwe. Turagushima kuko udutegurira ameza mu maso y'ibiturwanya, ngo bikabura uko bitugenza. Umugisha dutunze, ineza twabonye, kuba tugikomeje mu gakiza, si uko Satani yagabanyije imbaraga, ahubwo waduteguriye ameza abura uko atugenza. Si uko ibiturwanya byari byagabanutse, si uko ibitwanga byari byabaye bikeya, ahubwo udutegurira ameza, ukatwubaka akazitiro, umwanzi akabura uko atugenza. Twagushimira gute, Mwami w'abantu? Tuje guhiga tukubwira ngo natwe ntituzava aho uri, ntituzava aho uri. Tuzakugirira umwanya muri iyi si ihindura abantu guhuga. Tuzakugirira umwanya dutunze, tuzakugirira umwanya twariye, tuzakugirira umwanya tutariye, tuzakugirira umwanya dufite amamiliyari, tuzakugirira umwanya tutayafite, tuzakugirira umwanya byaciyemo, tuzakugirira umwanya bitaciyemo. Tuzahora aho uri, Mwami w'abantu. Abantu badukunze cyangwa batadukunze, badukomeye amashyi cyangwa twigunze turi twenyine, tuzaguma aho uri, Mwami w'abantu, kuko ni wowe utugize. Uri Imana yacu, uri Imana yacu, uri Imana yacu, uri Imana yacu. Byandike mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe, kugira ngo ejo ibihe bitazabibagiza. Byandike mu mitima ye kugira ngo ejo atazibagirwa, atazibagirwa ineza yawe. Ngo ni wowe usubiza intege mu bugingo, subiza intege mu bugingo bw'abari bacogoye, ongera ubundi bwiza ku bugingo bw'abari bahagaze, ongera ikindi cyubahiro n'ikindi gikundiro n'irindi hishurirwa ku buzima bw'abatari mu bitotsi, ku buzima bw'abarimo kugushaka. Hanyuma uvomerere ubuzima bwari bucogoye, usubize imbaraga ubuzima bwari bucogoye, ongera ihishurirwa ku buzima bw'abafite ihishurirwa, ihishurira amaso ku buzima bw'abatarimo kukubona, kora ku matwi yabo abatarimo kukubona, bongerere andi majwi avuga ibyawe abari bafite ijwi ryawe, abari baramaze kukumva, bongerere irindi hishurirwa, bongere bakumenye birenze aho bari bagejeje. Twigirane imbere nawe, Mwami, mu nteko yo mu ijuru. Urakoze, Mwami mwiza, urakoze Mana yanjye. Turagushimira ko waduhaye imbaraga muri ibi bitondo. Turagushimira ko tutarasenga we wari wadusengeye. Turagushima ko tutarataka, tutaraniha, tutaringinga, Mwuka Wera wari watwingingiye, wari watwingingiye. Uravuga ngo baragambiriye, baravuga ngo bazazindukira imbere yawe. None Data, uzabaha imbaraga zo kubyuka, none waraziduhaye. Uzabaha ijwi bavugira imbere yawe, none warabikoze. Uzabaha imbaraga bagende ku maguru yabo, none warabikoze. Warakoze, Uwiteka Mana Nyiringabo. Tutarasenga we wari wadusengeye. Tuguhaye amashimwe yuzuye imitima yacu. Ibibasha kuvugika n'ibitabasha kuvugika byose turabigutuye. Urakoze, mwinginzi mukuru uruta abandi. Urakoze, Mwuka Wera. Ntangarira gukora kwawe, ntangarira imirimo yawe, ntangarira kurinda kwawe. Twashoboraga kujya kubyuka tukarwara, nashoboraga kujya kwiga ugasanga narwaye. Waraturinze, Mwami. Wandindanye n'ubwoko burimo bugushaka, wandindanye n'abahungu n'abakobwa bagufitiye inyota, wongeye imbaraga mu bugingo bwacu. Warakoze gukorera umurimo wawe muri twebwe. Warakoze ku byo waremye mu isi yo mu mwuka. Bimwe turimo turabikabakaba, ibindi turimo turabirebesha amaso, ibindi tuzabibona mu minsi iri imbere. Imitima yacu iranyuzwe, imitima yacu iragushima. Ndasenze ngo umuntu wese wazamutse, Mwami, mu cyumba cyo hejuru muri iki gitondo, muri iki gicaniro cya mu gitondo, ndasenze ngo ntazongere kumanuka ukundi. Azamurwe, yongere azamurwe, yongere azamurwe, yumva amaboko amushyigikiye, yumva imbaraga zimukomeza, ntazongere kumanuka ukundi. Ave mu bwiza yinjira mu bundi bwiza. Urakoze, Uwiteka Mana Nyiringabo. Twaguha iki? Twagutura iki? Uri Imana yacu. Uri umwami wacu. Warakoze gushoboza aba bahungu n'abakobwa, warakoze kutubera Imana, warakoze kudushoboza. Mwami, ntabwo twazamutse twenyine, nta nubwo twazindutse twenyine, twaje duhagarariye imiryango, twaje duhagarariye abavandimwe bacu, twaje duhagaze mu cyuho cy'imiryango yacu, twaje duhagaze mu cyuho cy'amago yacu, twaje duhagaze mu cyuho cy'amatorero yacu, twaje duhagaze mu cyuho cy'ibihugu byacu. Ntabwo twazamutse twenyine, dutegereje impinduka. Dutegereje impinduka mu bakobwa twabyaye, dutegereje impinduka mu bahungu twabyaye, dutegereje impinduka mu bagore n'abagabo twashakanye, dutegereje impinduka mu bahungu n'abakobwa tuvukana, dutegereje impinduka mu babyeyi bacu, dutegereje impinduka mu bana bacu, dutegereje impinduka mu itorero ryawe. Dutegereje kubona itorero rihembuka, itorero ribyibuha mu mwuka, itorero ryaguka mu mwuka, ryaguka mu mubiri. Twazamukanye n'ibyo byose twabonaga bifite intege nke iruhande rwacu, twarabizamukanye Mwami. Dutegereje imirimo yawe n'ibitangaza byawe. Ntabwo dufite ubwoba kuko wowe watangiye umurimo mwiza muri twebwe uzawusohoza. Dufite isezerano ryo gukizanwa n'imiryango yacu. Twazamukanye n'ibyari byuzuye imitima. Hari abazamukanye impapuro zisaba akazi, nasanze isi n'ibiyuzuye ari ibyawe. Ama ofisi, ama business, ibintu byose, ama ONG, ama ambasade, ibintu byose biri muri iki gihugu urabigenga. Reka umwana wawe wazamukanye dosiye isaba akazi amanukana akazi, amanukana akazi, kuko hari umugisha uzanwa no gukora. Niwe wavuze ngo tuvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza, bazagubwa neza, bazagubwa neza, bazagubwa neza. Waravuze ngo tuvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kubw'imirimo y'amaboko yabo. Abazamukanye, Mwami, projet nshyashya z'ibyo bifuza gukora, yaba mu bucuruzi, yaba mu iterambere, ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo bamanukane inzira ibabwira ngo aha niho mukwiriye kunyura, ibi nibyo mukwiriye gukora. Abazamukanye ibyo bakoze nabi bashaka kongerwa andi mahirwe, ndasenze ngo ubuzuze ubwenge kandi ukingure andi muryango w'amahirwe, ukingure indi miryango y'amahirwe. Abazamukanye kugusaba aba fiancé, abasore n'abakobwa, ndasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo uyobore amaso yabo, uyobore imitima yabo, ukurure ababo babegereze, bamanukana amashimwe n'ubuhamya, kuko mu ijuru ntibarongora, ntibarongorwa. Uwo ni umugisha wa hano ku isi, bimuhere mu gihe abasha kubinezererwamo. Abazamutse bagusaba kubyara abahungu n'abakobwa, reka bamanuke mu nda zabo habyamwo imbuto mu izina ryawe Yesu. Abazamukanye imyiryane iri mu miryango, batakibasha kuvugana n'abo babyaye, batabasha kuvugana n'abo bashakanye, turasenze Uwiteka Mana Nyiringabo ngo ya mahoro yawe menshi, shalom irimo ubukungu, irimo prospérité, irimo guhuza umutima, irimo kugubwa neza, ayo mahoro abe muri iyo miryango. Ibyo nibyo turema, ibyo nibyo tuvuga mu izina ryawe Yesu. Abazamukanye amazina y'ababo byashoberanye kuko bimeze nk'ingabo, reka bamanukane ubutsinzi n'ubuhamya. Urakoze Mwami wanjye. Nta muntu wazamutse mu cyumba cyo hejuru wamanuka adakozweho nawe. Dufite ubuhamya bw'imyaka yatambutse, dufite ubuhamya bw'iminsi ya none, dutegereje n'ibikurikiraho. Umwami w'abami, imitima yacu itekaniye muri wowe. Shyize ubugingo bw'abamaze iminsi bagushaka mu biganza byawe. Amaraso yawe nabatwikire, imbaraga z'abibarwanya ntizibabure. Nibabe hejuru y'imiyaga yose, babe hejuru y'imiyaga yose, babe hejuru y'ibibarwanya, babe hejuru yabyo. Basohoke hano hantu, Mwami, bagwije imbaraga zo kubaba hejuru. Ndakwereka abakuyoboza inzira muri ministry, barumva umuhamagaro wawe mu mitima yabo, bazi ko atari abakristo bo kwicara, barabizi ko wabahamagaye, ariko bahagaze mu mayira menshi, ntibazi icyo bashakaho neza, ntibazi aho wahamagarira. Umvikanisha rya jwi ryawe ritomoye, rya jwi ryawe rivuga muri détail, ribwira umuntu ibyo umushakamo, n'aho umushaka, n'aho yasengera, n'icyo yakora, n'aho yakorera. Mpesheje umugisha abana bawe bagukorera ku bw'ishyaka washyize mu mitima yabo. Ubaha umugisha, ubaha umugisha. Yaba abagukora kuri iki gicaniro turiho, yaba abagukora mu itorero ryawe hirya no hino, yaba abafite imirimo myiza bakora mu bera, bakora mu bantu, ndasenze ngo ubahe umugisha, ubavomerere ntibagacogore Mwami w'abami, ubongere ibyiza kugira ngo babashe kubikoresha, ubongere impano kugira ngo itorero ryawe ryunguke, ubongere amavuta kugira ngo ntibagacogore kuzageza ku iherezo ry'urugendo. Urabazi mu mazina yabo, abafite ishyaka, bafite umwete, bifuza ko ubwami bwawe bwaguka, bifuza ko izina ryawe ryamamara, bifuza ko abantu benshi bakizwa. Ndasenze ngo barwanirire, ubarwanirire mu bukungu, ubarwanirire mu magara mazima, ubarwanirire mu miryango, ubahagarike ku gitare ku buryo batazongera kunyeganyezwa ukundi. Abarimo barwana no gushaka ubuzima, babihuza ntibihurike, ariko bafite umuhamagaro mu mitima yabo, ndasenze ngo ubereke inzira, ndasenze ngo bakingurire imiryango, ya miryango ituma umuntu agukorera adasuhuza umutima. Turabivuga, twarabibonye, uri Imana ishingira umuntu, ikamushinganisha, ikamushinga, ikamukomeza. Uri Imana ishyiraho umuntu ibuye ahagararaho, mushyireho ibuye ahagararaho, agukorera atibaza icyo abana bari burye, agukorera atibaza icyo bene wabo ko bari bumere, agukorera atibaza uko ababyeyi be bazabaho, agukorera atibaza icyo ari bushyire umugore, agukorere Mwami umutima wuguwe neza. Nasanze kampani zikomeye zihemba abakozi babo neza, ko naboneye ibihembo iwawe, ko naboneye ingororano zawe. Izo ngororano Mwami n'ibyo bihembo bijyane mu mago y'abatarabibona, bijyane mu buzima bw'abatarabibona Mwami, kuko ntabwo uri Imana ihamagara igacyura umuntu amaramasa, ntabwo uri Imana ihamagara igacyura umuntu adahembwe, ntabwo uri Imana ihamagara ikambika umuntu ubusa, ntabwo uri Imana ihamagara ikicisha umuntu inzara. Uri Imana igorora, uri Imana ifite ingororano, uri Imana igira neza. Mpesheje umugisha Mwami abadufata amaboko mu buryo bwose, abadufasha Mwami, abatuma tutigunga, abatuma tutaba twenyine, abatuma tudahagarara twivugisha. Mpesheje umugisha abakora iyo mirimo yose, tukaza tugahagarara tuguwe neza. Ubaha umugisha. Isi ishobora kutabamenya, abantu bashobora kutabamenya, natwe dushobora kutamenya imvune yabo, dushobora kutamenya icyo byabakuse, icyo byabasabye kugira ngo badufashe, ariko wowe udakiranirwa ngo wibagirwe imirimo y'abera, ndasenze ngo ubagirire neza, ubahe umugisha, usubize gusenga kwabo, ubarwanirire. Urakoze Mwami w'abami. Nongeye kuvuga umugisha ku bahungu n'abakobwa bawe twabanye muri Nibature, ndavuga umugisha ku bahungu n'abakobwa bawe bazindutse muri iyi misozi, muri iyi mihanda yo mu cyaro hatabona, bakigomwa tukabana hano hantu. Ubaha umugisha, ubuzima bwabo buvomererwe, abo twabanye badukurikira bari mu mago yabo, ubuzima bwabo nibuvomererwe, ikime cyo mu ijuru nikibabeho, amasengesho yabo nasubizwe, barengereza aho bagejeje bagusaba Mwami w'abami, batunguze ineza yawe. Urakoze Mwami mwiza, nguhaye icyubahiro kandi ngushyize hejuru, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya.